Kristo Yezu akuzwe bavandimwe. Uyu munsi tugiye kuganira ku butatu butagatifu, Imana imwe mu butatu. Kugira ngo tubashe gutera agatambwe biradusaba gusa n'abirengagiza imibare twize mu ishuri, kuko ntishobora gutuma iki kibazo ugisubiza. Ikibazo kiragira kiti: rimwe uteranyijeho rimwe ugateranyaho rimwe bibyara kangahe? Uko twize mu ishuri bibyara gatatu. Ariko reka tuve mu ishuri. Aha tugiye kureba rimwe uteranyijeho rimwe ugateranyaho rimwe bibyara rimwe. Ntiwikange ngo ugire ngo ndasaze, oya, kuko bivuze ibi bikurikira: Imana Data, ukongeraho Imana Mwana, ukongeraho Imana Roho Mutagatifu, bibyara Imana imwe. Kunga ubumwe butatu butagatifu budatana nubwo bwigaragaza mu buryo butatu butandukanye. Ndabyumva uhise wibaza byinshi, ariko reba mu ntangiriro umutwe wa mbere umurongo wa 26. Imana iravuga iti: noneho duhange muntu mu ishusho ryacu, mu misusire yacu, maze ategeke ifi zo mu nyanja, ibiguruka byo mu kirere, inyamaswa zitungwa, izo mu ishyamba, n'indondagizi zose. Aha biratwumvisha ko habaye ikiganiro kiyobowe n'Imana Data, umubyeyi wacu. Mu ivanjiri ya Mutagatifu Yohani Intumwa, umutwe wa mbere umurongo wa mbere, haranditse ngo: mu ntangiriro ya byose Jambo yariho, kandi Jambo yabanaga n'Imana, kandi Jambo akaba Imana. Aha ndatekereza ko mugenda mwumva Jambo ari we Yezu Kristo yabanaga n'Imana kandi akaba Imana. Kandi uyu Jambo niwe rumuri rumurikira abantu. Mu ibaruwa Pawulo intumwa yandikiye Abanyaroma, umutwe wa 5 umurongo wa 5, haravuga ngo: ukwizera ni gutamaze kuko urukundo rw'Imana rwabuganijwe mu mitima yacu na Roho Mutagatifu. Buri muperisona twamuvuzeho gato, ariko ibuke ko ari ibiri mu buzima bwacu bwa buri munsi, kuko ubutatu butagatifu turahorana mu mitima yacu. Ahubwo ikibazo ntitubwakira ngo tubane nabwo utuyobore. Dushaka kenshi kubwinjiranamo igitugu n'ubwenge bw'isi, nka Augustine Mutagatifu, kandi Imana niba ku gasozi ahubwo ituye muri wowe rwagati. Twibuke ko Augustine hari aho avuga ati: batemeraga ku nyanja nshakisha kugira ngo nsesengure menye neza iyobera bitatu bitagatifu, nasanze hari akana gato cyane kari ku nyanja gafukuye akobo gatoya, maze kakaza kadaha amazi n'ibiganza gasuka muri ya nyanja. Urumva Mutagatifu Augustine yarakarebye aragaseka, kuko nyine byo ntabwo byashobokaga. Arakegera arakabaza, nawe urabyumva, karamubwiye kati: ndashaka ko iyi nyanja yose ijya muri kano kobo. Kandi akobo gacokuye mu musenyi, umusenyi nawo uri mu nyanja. Karadahisha amazi ibiganza gashira muri ka kobo, kasubirayo ya mazi akabasubiye hehe n'ubundi mu nyanja aciye muri wa musenyi, agasubira havuye. Kubera iki? Ntibyari gukunda. Agusitini rero akareba arakabwira ngo ibi ntabwo byakunda. Nakore karamubwira ngo
uko ibi bitakunda ni nako nawe ubwenge bwawe butasobanukirwa n'ubutatu butagatifu, ko ni ikintu kigari. Mutagatifu Agusitini rero agenda abitekerezaho, kujya ashakashaka Imana hirya no hino, aza gusanga koko Imana ituye muri we. Twamwigiraho gushakira Imana muri twe imbere, ko Imana idutuyemo kandi niho tuyirebera iteka ryose. Hari umuvandimwe wigeze kuduha urugero rw'ikintu kigaragara, ariko mu by'ukuri ubundi ikigaragara gishushanya ibitagaragara. Icyo kintu atubwiye cyari izuba. Murabona izuba rigizwe n'umubumbe, imirasire y'urumuri ndetse n'ubushyuhe. Ribaye nta mubumbe ntitwabona imirasire y'urumuri hamwe n'ubushyuhe. Ukuyemo imirasire y'urumuri, bwa bushyuhe buzana n'imirasire ntibwaba buhari, kandi ntiryaba rikitwa izuba. Uramutse ukuyemo ubushyuhe, icyo gihe byaba bimeze nk'aho ari ukwezi kwaje gusa, kuko izuba rirangwa n'ubushyuhe. Kugira ngo tuvuge izuba ko rihari, ko ryaje, ko ari izuba, ko ryuzuye, nyine tuvuga ngo ni izuba, ni uko riba ryuzuye nta na kimwe kiburamo. Ubwo ni umubumbe w'izuba nyine, imirasire kandi y'urumuri tubona izana n'ubushyuhe buzira muri iyo mirasire. Ibi mvuze ni ibigaragara, ariko nanone ntabwo ari ihame ku byo twize cyangwa ku bindi shabushanyo bitagaragara. Ariko reka turebe n'Imana rero, navuga ko Data ari we byose bishingiyeho, Mwana akaba urumuri rwacu, Roho Mutagatifu akazana ubushyuhe muri twe, aziye muri rwa rumuri ari rwo Yezu Kristo. Mu Ivanjiri ya Mutagatifu Yohane, umutwe wa 16, umurongo wa 12 kugeza ku wa 15, haratubwira hati: ndacyafite byinshi nabwira, ariko ubu ntimwashobora kubyakira. Ariko Roho nyir'ukuri, uwo naza, azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga yitumirije, ahubwo azavuga ibyo yumvise byose, kandi akazabahanurira n'ibizaza. Azampesha ikuzo, kuko azahabwa ku byanjye akayamenyesha. Ibyo Data atunze byose ni ibyanjye, nicyo kineye kuvuga ko azafata ku byanjye maze akabibamenyesha. Iryo ni ijambo ry'Imana. Azazira muri rwa rumuri rwa Kristo, maze atembe mu mitima yacu, atwuzuza ubushyuhe n'urukundo by'Imana, maze duhagurukana imbaraga n'igishika twamamaza urukundo n'impuhwe bya Nyagasani. Mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Singizwa Data, singizwa Mwana, singizwa Roho Mutagatifu. Musingize Nyagasani, biremwa by'Imana mwese. Musingize Nyagasani, mumurate iteka ryose. Singizwa Data, singizwa Mwana, singizwa Roho Mutagatifu. Singizwa dawe Mana ushobora byose, ko wandemye mu ishusho yawe,
ukampunda ubwiza bwawe bw'agatangaza, maze ukamumekera mwuka wawe muziranenge. Ndagusingiza ko wancunguje umwana wa Yezu Kristo. Nyagasani Yezu, Yezu urumuri, Yezu mbaraga, Yezu ububasha, Yezu unyitaho, Yezu wancunguje ikiguzi cy'amaraso y'igiciro. Singizwa, ratwa, kuzwa. Roho Mutagatifu, Roho wa Data na Yezu, Roho umara ubwoba, Roho umunda urukundo rw'Imana Data na Mwana, umfasha gusenga, umpa gusenga bishimishije Imana Data na Mwana, umpa kogeza ijambo ry'Imana nshize amanga, makunogerwa nawe. Nyiyoborera, yobora buri muntu wese kuri ino si acengerwe nawe, maze uko umucengera umuhishurire amabanga ya Data ushobora byose n'aya Mwana, kuko wahawe byose, wahawe kubya Nyagasani Yezu Kristo, kandi nawe yaje kutubwira ibya Data ushobora byose, Imana muremyi ibihe byose. Mutagatifu muri Imana imwe mumbye byose, kandi ndabashimiye ko mutuye muri twe, mutwihishurire, tubakomereho iteka ryose rizira iherezo. Amen. Ndakuramutsa Mariya, ubuje n'Imana n'Imana, wayobuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu umubyeyi w'Imana, wadusabira twanyabyaha kubona igihe tuzapfira. Amen. Buri muntu wese uteze amatwi iki kiganiro musabiye umugisha w'Imana ube muri we, ube mu rugo rwe, ube mu muryango we wose, mu matungo ye, mu kazi ke kose. Umugisha w'Utagatifu umanukireho, mukomeze kandi umubemo iteka ryose rizira iherezo. Amen. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mukomeze kugira ibihe byiza tunogera Imana, twemerera Roho Mutagatifu kugira ngo aze aduhe ku byo afite bya Yezu Kristo, ducengerwe n'ibanga Yezu Kristo yahawe na Data ushobora byose. Amen.